Neza twongeye kubaramutsa mwebwe mwese inshuti zacu za Hoze in Rwanda. Nizere ko mumerewe neza, mbese murakomeye aho muherereye hirya no hino ku isi. Muraho inshuti z'u Rwanda muri mu bihugu bitandukanye hirya no hino ku isi. Natwe hano mu Rwanda tumeze neza kandi turakomeye, kandi rwose ibintu biragenda neza nk'uko muri kubibona. Dukomeje kubagezaho imari nziza kandi imari zisobanutse. Iyi nzu muri kubona ifite pisine iragurishwa nk'uko muri kuyibona, murayibona. Gusa harimo abakiriya barimo bayikodesha, niyo mpamvu mutaribashe kubona amafoto yayo mo imbere, ariko ni inzu nziza kandi ni inzu isobanutse, ikaba iri ahantu rwose hameze neza nk'uko muri kuhabona. Ikaba ari inzu ifite ibyumba bine, ikaba ifite tuwarete enye, ikaba ifite salo na saramanje, ikagira igikoni mu nzu. Inzu rero niba uyishaka uratunyura hano muri Hawuze in Rwanda, turayigurisha miliyoni 100 neza amanyarwanda. Urabona ko afite pisine kandi rwose iri hantu heza, uvuye ku igeti ugakomeza kugera hirya. Iyi rero ni inzu yindi irimo amazu abiri, ikaba iherereye nyine Kimironko nk'uko mubibona hano kuri izi adrese tuba twashyizeho. Irimo amazu abiri ariko iragurishwa yose uko yakabaye, ikaba igurishwa rwose miliyoni 200. 200 ikaba yaba iyawe. Ubwo rero inshuti zacu za Hawuze in Rwanda, niba mukeneye amazu yo kubamo, ayo gukoresha bizinesi, muraduhamagara tubafashe tubereke ibyiza tuba twabateguriye. Twebwe twababwiye ko icyo musabwa ni ugukomeza gukurikira Hawuze in Rwanda, ubundi tukabagezaho ibintu byinshi byiza bikorerwa hano mu Rwanda. Tukabereka amazu, tukabereka ahantu heza ho gutura, tukabereka aho gukorera bizinesi, bityo ibintu bikarushaho kugenda neza. Nakubwiye ko uko ubushobozi bwawe bungana niko rwose tuzajya tugufasha, tukagutuza kandi tukakwereka uburyo wabigenza, tukaguha ubujyanama, tukakwereka aho washora imari, bityo bizinesi yawe ikagenda neza kugira ngo utazicuza kandi wamaze gushora amafaranga. Hawuze in Rwanda rero ni yanyu, kandi rwose tuba tuhabaye tukagera kuri tere kugira ngo tubagezeho ibintu live nk'uko muba mubibona. Ngaho rero inshuti zacu za Hawuze in Rwanda, mukomeze kugira ibihe byiza. Telefone 0788963601. Mushobora no kudusanga kuri website www.adoras.com ndetse no ku zindi mbuga nkoranyambuga ziri hano ziba zigaragara. Mwadukurikira inshuti zacu rero za Hawuze in Rwanda, mukomeze kugira ibihe byiza. Mwebwe inshuti za Hawuze in Rwanda, bye bye.